zaburi nshya. Abo dusangiye urugendo rujya mu ijuru, mukomeze mukomerere mu mwami wacu no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Kwari ukubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Abo dukomeje gufatanya uru rugendo kandi tunaganira amagambo yera y'Imana kugira ngo dukomezanye, bityo tuzaraganwe ubugingo buhoraho ubwo Yesu azaza. Aho turi mu mafamiye yacu muri iyi gahunda yo kuguma mu rugo, twahuriyeho na benshi mu isi yose kubera yuko bitazanwe n'umwana w'umuntu. Ni ikintu cyaje gitunguye isi yose, nta bakomeye nta boroheje, ariko abera b'Imana isumba byose, twebwe uko turushaho kubona mwene ibi bintu bitwegera, turushaho gusubira mu byanditswe byera kugira ngo turusheho gutegura ubugingo bwacu, bityo tuzahabwa ibyasezeranyijwe. Turimo rero tuganira amagambo atubwira ngo isi ntidushuke izashira. Ni ijambo ryumvikana neza kubera yuko umuntu wese wumva ikinyarwanda arabyumva, nk'uko twabiganiriye mu isomo ritambutse umunsi w'ejo. Ariko uyu mwanya ndagira ngo dukomeze n'isomo ryacu, kuko dutangira iri somo twabanje kureba icyo kivugwa kizashira, ubundi cyabayeho gute, gikoze gute, gikora gute, kimeze gute, gikorana gute, n'ibindi bigaragara mu isanzure. Ibyo twarabiganiriye mu buryo buhagije. Turashima Imana rero ko ubwenge yaduhaye bugatuma tutavukana ubudebire, tukavuka turi abantu normali, bidushoboza gutekereza neza, tukanyura no mu ishuri tukiga, tukamenya gusoma ibyanditswe byera nubwo tutize ibihanitse. Ariko ibyo twahawe n'Imana byose biraduhagije, kuko biduhesha ubwenge butuma tuzabasha gukira akaga n'amakuba k'ibyago by'imperuka, tukabana n'Imana yaduteguriye undi mubumbe twabonye tuzabamo mu gihe Yesu Kristo azahishurwa. Isi rero ntidushuke izashira, nubwo twabonye uburyo ikoze n'uburyo ikorana n'izuba n'uburyo ikorana n'indi mibumbe n'ukwezi n'inyenyeri. Ariko Bibiliya ubwayo, ijambo ry'Imana, itugaragariza neza yuko izashira. Imaze imyaka tutamenya ari ingahe. Imana umuremyi wayo niwe ubizi. Twavutse tuyisanga uko iri, ariko mu by'ukuri ubuhanuzi buraduhamiririza neza yuko ibintu bitazaguma uko byahoze, hari ibigomba guhinduka byanze bikunze. Mbere yuko rero tuzareba ubuhamya bwa Bibiliya, ijambo ry'Imana ry'ubuhanuzi, ibyo Bibiliya ivuga ku irangira ry'isi, ndagira ngo duterere ijisho, tubanze turebe noneho iby'abana b'abantu ubwabo, baba bizera cyangwa batizera, ariko iby'abana b'abantu nabo ubwabo bibonera, bishobora kubabera ibihamya no kuduhamiririza cyane twebwe abasanzwe tubizi, tubibwiwe na Bibiliya, ku isi izashira. Ubundi mu mvugo y'umwuka cyangwa ya Bibiliya, isi uko ivugwa irimo uburyo bubiri. Hari isi, iyi si nyine turimo, planete, iyo mu rurimi rw'igifaransa bita terre. Noneho hakaba n'indi si, mu gifaransa niho babitandukanya, kuko bavuga la terre ariko bakavuga na le monde. Iyo bihuriye mu kinyarwanda byose bicomoka byiri ku isi. Noneho ariko le monde wajya kureba ku bagira ikibo, icyo bita cosmos, iyo monde ni isi ituwe, ni isi y'abantu. Ni ukuvuga abantu badahari, amatungo n'inyamaswa n'ibimera n'ibidukikije bidahari, ntabwo yaba ikiri le monde, sigara ari terre yonyine y'ubutaka gusa, aba ari planete nk'izindi. Ariko nguko twabyumvise mu ijambo ritangira, muri izo planete, muri iyo mibumbe, Imana yatuvaniyemo umubumbe umwe, irawutugabira ngo ubingo byiduhetse. Noneho iwugira uwo guturwamo, iwugira uwo gushyirwaho ibiremwa byayo,
kandi byose kubw'urukundo Imana yakunze ikiremwa muntu. Ibi byose byaremewe umuntu kugira ngo bimugaragire, bimurinde inzara, bimurinde kuba ingunge. Nuko iduha uyu mubumbe rero iwushyiraho ibyangombwa byose bizashobora kuba biproteje, birinze umwana w'umuntu ngo ataba mu bwigunge. Imana ishimwe rero kuko yakunze umuntu cyane, na Bibiliya nyine irabivuga muri Yohani igice cya 3:16 ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Iyo rero babishyize muri za mvugo z'indimi z'amahanga, car Dieu a aimé tellement le monde, ntabwo ari a aimé la terre. Imana yakunze isi, ariko isi y'abantu bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Imana rero ni nziza kandi ishimirwe urwo rukundo yatugaragarije. Uwarimbuka yaba azize amatwi mabi cyangwa yaba azize umukoshi wo kuba yaravukiye mu gihugu kitavugwamo mwene aya magambo, kuko hari ibihugu bitari mu ivugabutumwa. Usibye ko Yesu ajya gusubira mu ijuru yasize aduhanuriye mu bimenyetso yatanze bizaba bigaragaza ko agiye kuza. Nubwo atari byo ndi kwigisha, ntabwo iri somo ari isomo ryitwa kugaruka kwa Yesu n'umuzuko w'abapfuye. Iryo ni irindi somo ukwaryo. Ariko noneho mu bimenyetso Yesu yavuze bizaba byerekana ko agiye kuza, nuko ubu butumwa bwiza bw'ubwami ngo buzakwira amahanga yose. Na bamwe bavuga ngo bavukiye mu bihugu bitavugwamo ubutumwa, Imana yakoze ibishoboka byose kugira ngo ubutumwa bwa Yesu Kristo bugere ku muntu wese. Kandi hari abantu bari gukizwa nubwo nta bapasitoro bari mu bihugu byabo, nubwo nta bandi bavuga butumwa b'ibitangaza bari mu bihugu byabo, bagakizwa n'imbaraga z'Imana ikoresheje umwuka wera na tekinoloji. Ubutumwa bukagenda bukavugwa bukagera hirya no hino, kandi bukagenda buri mu ndimi abo bantu bashobora kumva, bunyuze ku byogajuru, buciye mu ikoranabuhanga bukagerayo. Igihe tuzaba turi kureba ibimenyetso byo kuza kwa Yesu ari ryo somo dufite, twazareba n'icyo kimenyetso uburyo ivugabutumwa riri gucengera rikamenengana byanze bikunze, babushaka batabushaka, rikagera no mu bihugu by'abakomuniste rikababyaramo umugeni wa Kirisitu mu izina rya Yesu. Ibyo byose rero ni ibyereka abakirisitu yuko ibyo bategereje imyaka ibihumbi n'ibihumbi, bagenzi bacu babanje kubitegereza bakagenda bapfa uko ibinyejana bigenda bisimburana, natwe abagezweho none turaramukiwe. Ntabwo mu kinyejana gitaha tuzagitaha tukiriho, niba n'isi izaba ikiriho. Nicyo gituma rero mu byo tuziga byerekana kurangira kw'isi, harimo rero no kurangira kw'abayiriho. Ntabwo abantu bagumaho, ntabwo abantu barama, cyane cyane muri iki gihe abantu bagenda vuba vuba babisigira abandi. Ibyo tuzabivuga tubigezeho, kuko ni kimwe mu bimenyetso biri muri iri somo turi kwiga ry'uko isi izashira. Imana idufashe rero kumva neza mwene aya mabanga akomeye gutya tumenyeshwa n'ubuntu bw'Imana. Ndagira ngo noneho dusome mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo bwanditswe na Mariko na Luka, mumbabarire ko bwanditswe na Luka, igice cya 21 duhereye ku murongo wa 11. Haravuga ngo, ariko ibyo byose, umurongo wa 11 mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ariko ibyo byose bitaraza, bazabafata babarenganye, babajyane mu masinagogi no mu mazu y'imbohe, babashyire abami n'abategeka babahora izina ryanjye. Haruguru ku murongo w'10 hakavuga ngo, arongera arababwira ati, ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami butera ubundi bwami. Wa murongo wa 11 twari twasomye wa 12, turasoma wa 11, uwa 10 n'uwa 11 rero tugeze ku wa 11. Kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye, kandi hazabaho inzara, habe n'ibyorezo by'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Aha mu ijuru havugwa gutya ni mu isanzure.
isanzure Bibiliya naryo iryita ijuru. Turabireba rero mu kanya kuko nshaka ko tubiganira. Noneho dutaruke dusome n'umurongo wa 25. Uwo murongo wa 25 uravuga ngo kandi hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kandi no hasi ni ukuvuga mu isi amahanga azababara, bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Abantu bazagushwa igihumure n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi, kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Amen. N'aya magambo nashatse yuko twuriraho kubw'ibintu nshaka ko tuvuga mu iri somo rya none. Nk'uko nababwiye, sinshaka kwibanda cyane ku byerekeranye n'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu Kristo. Kugaruka kwa Yesu Kristo ni ikintu kimwe, no kurangira kw'isi ni ikindi. Turi kwiga kurangira kw'isi rero, kugira ngo iri somo turimo twiga nk'abera bisumba byose, nk'abantu b'Imana, rituburira ngo isi ntidushuke uko yakwigira kose, uko twabona bayitaka, uko twabona yuzuye ibintu byahanuwe, kuko ibiri kuyiberaho nabyo by'iterambere n'imitako n'iki n'ibikomeye biri kuyadukaho, n'amamashini akora ibintu by'akumizo, ibyo nabyo ni ibyahanuwe. Ariko ejo twasomye muri Petero ngo isi izashira, ngo iby'ishingiro byose biremeweho biremeshejwe by'ibihindizo n'ibintu bikomakomeye, ngo bigashongeshwa no gushya cyane, ngo isi n'imirimo iyirimwo bayikozeho bene Adamu ngo byose bigashirira. Tuzabigarukaho cyane turi kurangiza iri somo. Turagira ngo mbere yo kwinjira mu buhamya bwa Bibiliya turebe noneho ese bene isi bo ubwabo bayirimo barabivugaho iki? Ubu bwenge Imana yabahaye buri kubereka iki? Ni iki buri kubigisha ku byerekeranye n'uyu mubumbe bariho, bari kuzamura mu buryo bwihuse, terambere rihambaye ridushitura twebwe abantu, ariko ntirishitura umutima w'Imana, kuko Imana babikoze ibizi, niyo yabibahaye ngo nimuyitake, nimubikore, muyigenge, muyitegeke. Imana ni umugabo ntigisubira ku cyo yatanze, yarayibahaye rero. Ariko hari imbuzi ikomeye itubwira ngo izashirana n'imirimo iyirimo. None hano rero dusomye ariko ibi bintu dusomye bigaragaza kuza kwa Yesu, ntabwo ndashaka gukuramo ibintu bitatu gusa ngira ngo tuze kuvugaho muri iri somo ryacu, tugenda tureba ikintu ku kindi. Hari ibyorezo by'indwara, hakabamo ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu isanzure. Ibi ni bimwe mu byerekana umuntu udasoma na Bibiliya aramutse agize uwamutungira agatoki ku isi izashira, yabireberaho akabyemera cyangwa akarorera, niba hari icyo gukora umuntu akamenya icyo yakora. Nitujya kurangiza tuzumva n'inama za Bibiliya, tuzaba tumaze kumenya neza yuko izashira. None ubwo izashira dukora iki? Ibyo tuzabireba rero turi gufata umwanzuro wo kugira ngo dutyaze ubwenge, dusubize ubwenge ku gihe, tukomerere mu byo twizeye, bitume tugenda nk'uko bikwiriye abantu bera b'Imana, tutazatungurwa nk'abapagani, nk'abisi batigeze bamenya kubaho kw'Imana. Ndashimira Imana rero ko yaduhaye kumenya aya mabanga. Muri bimwe rero mu byerekana kurangira kw'isi, hari ibimenyetso tugiye kurebera hamwe byereka ab'isi yuko umunsi umwe izabashirana, nabo ubwabo bakabihamya. Bimwe muri ibi byitwa ibiterabwoba dusomye muri Luka rero, kuko biragenda byuzuzanya nuko Bibiliya nayo yabivuzeho, naho abanyabwenge bari kugenda babirebera mu byogajuru, babirebera mu byuma by'ikoranabuhanga bya kabuhariwe mu kugenzura ikirere, bakamenya ibyo kibitse. Nuko
ibitera ubwoba. Ibitera ubwoba harimo ikintu cyitwa imiyaga. Imiyaga ni intwari itagaragara, utakwereka umuntu ngo dore uruganda rw'imiyaga, dore aho ibitse, dore ububiko bwayo. Iyo ni intwaro y'Imana. Yobu Imana yabibwiye Yobu mu gitabo cye nyine cya Yobu ngo niyo yonyine igira ububiko bw'umuyaga. Iyo ushumuye ngo genda, uragenda. Yawubwira ngo garuka, ikagaruka ngo ikawupfunyika mu gipfunsi, ikawusubiza mu bubiko bwawo. Ariko uyu muyaga umaze gukora ibintu bikomeye mu isi, ku buryo byereka abantu yuko umunsi wabatombokanye kutazagira rutangira. Kuko iyo imiyaga ibayeho isenyagura ibintu, nyamara nta muhanga, nta munyabwenge ushobora kubwira abandi ngo yabibagiriyemo umuyaga yawukubise rwose yawurangije. Ingero ni nk'umuyaga bita tsunami. Ubu ni ubwoko bw'umuyaga utangirira mu nyanja, ukunze kuba cyane cyane muri iriya migi yegereye inyanja nini, za Mediterane, za Atlantike, za Ocean Indien n'izindi nyanja nini. Imigi myinshi rero ukora ku nyanja nini hari igihe iterwa n'iyo miyaga y'akataraboneka bakumirwa. Tsunami rero ni umuyaga uturuka mu nyanja, ukamanuka ku musenyi, ukazamura amazi y'inyanja, ukayajyana hejuru hafi ku birometero 15. Rimwe na rimwe bavuga ko ukomoka ku mitingito iba yahuriranye, noneho uwo mutingito ukahera mu nyanja, bigatuma bimwe mu bikoze isi mu bujyakuzimu bwayo mu birometero 15 birenga by'ubujyakuzimu, noneho byarekurana bikabyara imitingito. Ya mitingito yabinyuze mu nyanja ikazamura amazi y'inyanja, ubundi ikarema uwo muyaga witwa tsunami, ukangiza ibintu n'abantu. Uko niko byagenze ku itariki 15. Tuvuge ingero nkeya kugira ngo Bibiliya niba ifite ibintu yadutangarije tujye tureba n'ingero zaho byasohoreye, tutazakomeza gutegereza n'ibyabaye. Ko kuri 15 z'ukwa gatandatu cya 1996 mu gihugu cy'Ubuyapani, uwo muyaga wa tsunami uturuka mu nyanja warahatambutse mu mujyi, uhitana abantu bageze ku 22,000 bahasiga ubuzima, wangiza n'amazu n'ibindi bintu by'agatangaza Abayapani bari baragezeho. Biratambuka, nta wabigizemo uruhare ngo awubwire ngo sitope. Babonye nyine uko byaje, ariko binarangiye batahu twari dushize. Ariko nyine bari banashize, nuko nyine hari isaha y'Imana bitaragera. Igihe bakibaza kuri ibyo, nyuma y'imyaka 2 gusa, kuri 17 z'ukwa karindwi icya 1998 mu gihugu cya Guinea Conakry hatambuka umuyaga wahitanye abantu bageze ku 2,000. Umuyaga rwose urica, gatura abantu h'amazu, ukagurukana abantu neza bakapfa. Muri 2004 muri Thailand umuyaga warahatambutse uturutse mu nyanja, uhitana abantu bageze ku 50,000. Abasigaye baterwa n'ubwoba. Leta ibireba, abasirikari bumiwe, abajenero bumiwe, abakoroneri bumiwe, ba majoro, ba kapiteni, ba liyetona, abarwanira mu kirere n'abarwanira mu nyanja n'abaca ku butaka, bose baba bumiwe. Iyo basanze mu nyanja ntacyo baramura ngo nuko ngo bazi kurwanira mu nyanja. Iyo basanze mu isanzure mu kirere ntacyo baramura, urabahitana kandi bafite intwaro. Ariko iyo umuyaga nk'uyu ubayeho, nta kindi kintu kiba gisigaye usibye gutegereza ikiza gukorwa n'icyo batazi. Twebwe abera b'Imana turavuga ngo usibye Imana yonyine ibisigaye kuvuga ngo nimwe muhagaze, nerekaga bene Adamu ku munsi nzahaguruka ntawe uzarenzaho ijambo. Igihe bakibyibazaho, ku itariki 5 z'ukwa 10 2007 umuyaga waratambutse mu gihugu cya Vietnam, uhitana abantu n'ibintu bitari bikeya.
abantu barumirwa baratangara bati karabaye. Ariko agahomamunwa ni ibyabaye ku itariki 9 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka wa 2012. Umuyaga unyura mu gihugu cy'igihangange, isi gireberaho cyangwa igihanga amaso yuko gishoboye ibintu byinshi. Aho ni mu mujyi wa New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri iyo tariki babonye ibintu bitazibagirana mu mateka yabo. Ubwo hatambukaga umuyaga uteye ubwoba, uhakora ibintu bikomeye, kuko bisanze bameze nk'aho umujyi wabo wari wubatse mu nyanja. Kandi siho gusa, mu mijyi myinshi igeze kuri 5 y'ibihugu bikora ku nyanja, uwo munsi uwo muyaga warahatambutse uhamara igihe kitari gitoya nk'iminsi 2-3, umuyaga ugenda wica abantu kandi wangiza n'ibintu bikomeye. Aho wakandagiraga hose basanze basa n'abari mu nyanja. Uwo muyaga wari wagiye ukunja amapoto atwara amasinga y'amashanyarazi, ukayakunja, bituma haba sirikwe ikomeye, habaho gutwika gukomeye k'umuriro, amazu menshi arashya, ibintu biradogera. Uwo muyaga wari ufite ubushobozi bwo kubika amato yose wasanze mu nyanja, atwaye abantu n'ibintu. Ayo mato ntiyongeye gusubira igasozi ukundi, yahise arigita ku musenyi w'inyanja. Uwo muyaga wari ufite ubushobozi bwo guterura amamodokari ari mu muhanda, akazamuka mu kirere utitaye ku buremere bwayo, amanini n'amatoya. Wari ufite ubushobozi bwo kuyazamura ukayajugunya mu nyanja, kandi n'inyanja ubwayo yarazamukaga igatera ahantu mu mujyi, ukubika amayetaje, ukamanantura amazu, ukamanantura indege mu kirere. Uwo muyaga wari mubi. Iyo birebye mu mashusho yatanzwe n'ibyogajuru uko byari bimeze, ntabwo ari filimi y'inkinano, ni ibintu biri live byari biri kuba ako kanya. Iyo birebye uko uwo muyaga wari umeze, wibaza niba isi itari ishize bikakuyobera. New York yose, ikigo cy'Abanyamerika cya NASA gishinzwe ubwo kugenzura ibiguruka mu kirere cyari cyumiwe. Abahanga ibihumbi n'ibihumbi bakomeye mu byo gutohoza ibintu, abakora ku byogajuru bijya mu isanzure, ibijya mu kwezi no ku yindi mibumbe, bose baraho. Ariko uwo muyaga barawureberaga gusa, abashoboye gukizwa n'amaguru bagahunga bakagenda. Abo bitashobokeye umuyaga ukabahitana. Biza kugira gutya birarangira bati yo twari dushize. Uyu munsi rero twasomye hariya muri Luka ngo abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira no kwibaza, eske ni ibiki byenda kuba mwisi? Icyo ni kimwe mu bindi byinshi birenga 8 tugiye kuziga mw'iri somo. Imana rero idufashe kubyumva. Kandi baribaza bati, none se kuyu muyaga n'indi myinshi tutarondora muri iri somo, namwe muri abanyabwenge, mu Mana yaduhaye ubwenge, yaduhaye kujya kuri interinete tukajya kureba ibyo dushaka kumenya. Ibi ni bike gusa twagiye dukura muri buri kintu kugira ngo kidufashe kumva neza ibyo turi kwiga. None ko mwene iyi miyaga nta hantu bategetse ngo ni umunyabwenge runaka uwubwiye ngo hagarara, barimo rero baribaza, ese nibigaruka bya bindi twabonye bizagenda biti? Ko ari nta muhanga uri kutwigira uko byagenda, ko ari nta muhanga watangaje yuko hari ikimashini, hari igisasu bakoreye umuyaga ngo nugaruka bazasange twarawiteguye. Ibyo rero umwami wacu yarabivuze hariya twasomye ngo bazagwa igihumura, barimo bibaza ibyenda kuba mwisi, ngo kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Turaje mu kanya dukomeze turebe uburyo ibintu bizakomeza kugenda n'uburyo biri kugenda, kugira ngo nk'abahamya ba Bibiliya tumenye yuko iyi si izashira. Imana nitugirire neza kugira ngo dukomeze kuganira mwene aya magambo, cyubahiro kibi cyayo.
amin. Turaje dukomeze. Bene data rero turakomeje no kureba ibimenyetso isi ubwayo yerekana yuko izashira. Twarimo tuvuga ku miyaga, amoko y'imiyaga ni menshi, twakuyemo iyi mikeya yagiye iba hariya muri biriya bihugu, kandi ibihugu byiyubashye twita yuko rwose bitari ibyo guhungabanwa n'umuyaga, ariko nyine byarabaye kandi n'ibindi biracyaba. Icya kabiri, abahanga bibajijeho kandi bari kubona badafitiye umuti ni imitingito. Imitingito none se turi ku isi, turi k'uyu mubumbe, none wajya kumva urimo uratunyeganyeza jugu, abafata hasi abagira guta birukanga basohoka mu mazu, ariko hari aho bijya biba bikaba iby'ubusa, amazu ntibibakundire ko bayasohokamo ahubwo akabahitana. Imitingito nayo dufite ingero nkeya dushobora kwifashisha kugira ngo turebe yuko irangira ry'isi ritazagira rutangira. Tuvuge kuyavuba ahangaha, ubundi iki kinyejana cya 20 tuvuyemo twinjira muri iki turimo cya 21 ni ikinyejana cyasohoreyemwo ibintu byinshi cyane mu byari byaravuzwe kera n'abahanuzi bera b'Imana yuko iyi si yacu izashira. Ni ikinyejana kandi gisohoreyemo ibimenyetso byinshi nanone mu by'umwami Yesu yatanze mu kinyejana cya mbere ajya gusubira mu ijuru, bizagaragaza ko agiye kuza gutwara itorero. Ibyinshi cyane nka 90% ni ibisohoye muri iki kinyejana cya 20. Ntabwo tuzabyiga muri iri somo, biri mu rindi somo. Nanone Imana idufashe kuzabivuga bikajya no mu ikoranabuhanga, bikazajya bisigara binavuga, abandi nabo bakazabikomerezaho, ariko nibura bariho none natwe twaratangaje ibyiringiro byacu no kwereka isi n'amahanga yose aho Yesu ageze agaruka. Ubu rero noneho sibyo turimo twiga, ahubwo turimo twiga aho isi igeze irangira. Ku itariki 3 z'ukwezi kwa kabiri 2008 umutingito waratambutse mu gihugu cy'u Rwanda. Uwo mutingito ntabwo warangije na 1/10 cy'umunota, cyangwa wari ufite 1/10 cy'umunota, amasegonda nka 6. Ariko ibintu wakoze muri ako kanya gatoya cyane unyeganyeje uyu mubumbe w'agace wanyuzemo, ntabwo wageze hose, no mu Rwanda ntiwahageze hose, ni kimwe cyane wibasiye akarere ka Nyamasheke na Rusizi. Ibyo ni ibyabaye tureba, hari no ku cyumweru turi mu nsengero twumva nyine isi iranyeganyeze, insengero nyinshi ziragwa zigwira abantu, za kiliziya ziragwa, amazu y'amavuriro ibitaro biragwa, amashuri abana bigiramo aragwa, amazu y'abaturage batuyemo amenshi aragwa, ataguye arasatagurika arangirika bikabije. Mbega ibintu birakomera, abantu barapfa, abatishwe n'uwo mutingito baterwa n'ubwoba. Ndabyibuka ko abantu bamaze hafi ukwezi kose bahuzwe y'amazu meza y'ibitabashwa duturamo, kuko byageraga gutya hagatambukamo nk'akandi kagasa n'akanyeganyije bukeya, bati ntibirashira, bakaba bavuye mu mazu bakarara hanze. Amazu bagezeho biyushya kuya bakajya bayareba nkaho yahindutse umwanzi. Erega uyu muteto tugira turabishimira Imana ko byose biterwa, hari umutekano utangwa n'Imana, hari n'umutekano duhabwa n'imiyoborere myiza igihugu kiba gifite n'abawushinzwe bakawuhereza abantu. Ariko hari uwo nabo badashobora kubonera abaturage,
twese hamwe nabo tugategerereza hamwe icyo Imana yakora. Ibyo rero ntawe ari guhumuriza abantu abwira ngo nimwiryamire nimuhumure ingabo zirahari, nimwiryamire dore abajenerali bahagurutse, abakoroneri bahagurutse, abagaba b'ingabo rwose babigiyemo, nimuryame umutingita kawo kashobotse, habonetse igisasu kiza kuwucubya. Hari ibintu Imana ikora bene Adamu twese tukareshya imbere yabyo. Hari n'ibindi rero Imana yahaye abantu ngo babigenge, bayobora abandi, babuze baginga kwangiza abandi gutyo. Ibyo nabyo birahari, byose n'ubushake bw'Imana. Ariko hari ibiba twese tukumirwa n'ingabo zacu n'abategetsi bacu n'abakire bacu n'abanyabwenge bacu n'abadogiteri bacu n'abahanga bacu, twese tukumirwa tukajya tureba tukabura uwo twabwira ngo nyamuneka reba rwose mu mibare, urebe muri shimi, urebe rwose icyo watumarira. Reka ugasanga nawe arahindana natwe twese umushyitsi. Nyabone nyakubahwa generali, reba icyo wakora rwose, jya mu bitabo by'intambara urebe uko wadutabara iki kintu. Reka da nawe akumirwa. Ahubwo iyo bitambutse bakoranaho hirya no hino nyine. Nanone Imana yahaye abantu nyine kugira icyo bamarira abandi, bati nimugende rero noneho ubwo bihoshotse murebe icyo mumarira inkomere, murebe icyo mumarira abo bisize, murebe abari munsi y'ibisenge by'amazu yagiye agwira. Nuko amahanga agahurura kujya kureba icyo yatabara, ariko bikiba ntawe uba ufite ijambo ryo kuvuga ngo stop. Uwo mutingito rero wadusigiye ubwoba, abantu bamara igihe batashobora kwinyagambura ngo basubire ku mariri baryame bumva batekanye. Turashima Imana kubwa rero yavuze ngo sitope. Natwe abanyarusizi, ab'inyamasheke, abanyarwanda tukavuga ngo twari dushize, ariko Imana irabihoshoye. Nyuma yaho rero hatangiye urugamba rwo gusana ibyasenywe n'uwo mutingito wo ku itariki 3 z'ukwezi kwa 2, 2008. Amahanga bagira neza baba barahuruye, bakora inyigo z'ibitaro byasenyutse, bakora inyigo z'ibintu bizakorwa, akayabo k'amamiliyari bisaba wangije ibintu abantu bari baragezeho hafi mu myaka 50 barabikoze, ariko byangiritse mu munota umwe gusa. Biba bibaye zero, biba bibaye ubusa. Igihe rero amahanga arimwo adufasha ngo kwisanasane, bigeze kuri 15 z'ukwa 5 muri uwo mwaka wa 2008, noneho bumva mu Bushinwa habaye agahoma munwa k'umutingito. Uwo mutingito waratambutse mu gihugu cy'Ubushinwa, ubwo twebwe kwitakishaga ngo wadukozeho, kuko wahitanye abantu batarenze 50 mu hakurya Bukavu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niho wahitanye abarenga 200 kubera imyubakire yaho n'ibindi, cyane cyane abantu nyine turavuga ngo ishyano riraguye. Ariko mu Bushinwa kuri 15 z'ukwa 5 2008 uwo mutingito, uwo mwanya ugitambuka, wahise wica abantu bageze ku bihumbi 55,450. Babaruye inkomere basanga zigeze ku bihumbi 281,500. Abo wagiye uca amaguru amaboko ntibahite bapfa, wakomerekeje mu bundi buryo ukabamenagura amagufa, ibihumbi hafi 300 bisigara ari inkomere. Kandi 80% ry'umujyi wanyuzemo birasenyuka, wangiza ibintu bifite akayabo k'amadolari menshi cyane, amamiliyari. Nuko amahanga yerekeza y'amaso kujya gukora y'ubutabazi no kujya kureba uburyo ki babahumuriza. Igihe bari gutanga iryo humure ngo bigere muri 2010 ku itariki 12 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka, noneho bumva karandura mutima muri Haiti. Muri Haiti mu murwa mukuru neza w'icyo gihugu hatambuka umutingito wahitanye abantu bageze ku bihumbi 200.
abarenga miliyoni 3 ubasiga ku gasi batagira aho barambika umusaya kuko wasenye amazu menshi kandi imisozi irakindagurika, nuko abantu basigara iheru. Bene data, ibyo ni ibimenyetso bike muri byinshi byerekana ko isi izashira. Kuri 25 z'ukwezi kwa 4 muri 2015 mu gihugu cy'Ubuhinde umutingito warahatambutse wica abantu bageze ku bihumbi 10. Ntabwo twavuga ibyagiye bikorwa n'imitingito muri iyi myaka ya vuba aha tutabaze ibyabaye mu kinyejana cya 20. Biteye ubwoba no kubivuga, ariko nanone tudakwiriye gukomeza guceceka kuko birafasha abera b'Imana isumba byose kurushaho gutegura ahazaza hacu, kuko iyi si izashira. Muri ibi bimenyetso tuzigamo n'uburyo mbere y'uko ishira twe turashira kw'abantu. Niba twanavuga ngo haracyari igihe kubera ubuhanuzi za evenoma runaka zikibanza kugomba kubaho, ariko tujye tubitekereza, tuzagera ku kimenyetso cy'uko natwe abayirimo dushira. Ibyo bidufashe kurushaho gutegura neza hakurya y'ubu buzima bwa none, kuko hari ibidutegerejeyo. Noneho rero tuvuze ibigenda bibera kuri uyu mubumbe witwa isi bijyana n'imitingito, byaba byinshi ubwabyo nibyo byakwiharira isomo. Ni ingero nkeya tuba twagiye dufata kugira ngo bishobore kudufasha. Ibi bimenyetso bibiri rero twize bitari ibyo muri Bibiliya gusa, bishyirwa habona n'abashakashatsi, natwe twibonera n'amaso yacu. None se niba isi inyeganyega mu munota umwe cyangwa mu minota 2 cyangwa 3 hagashobora kuba hapfuye abantu bangana kuriya, ese inyeganyegeye rimwe bikamara umunsi wose umwe gusa mu minsi wenda 365 y'umwaka, havuyemo umunsi umwe gusa isi ikirirwa itigita, murabona ari nde waba asigaye muri bene Adamu? Ni iki cyaba gisigaye muri ibi bintu twakoze ngo twubatse amazu akomeye, ngo twagiye tuyiha amaferabeto ngo ahambaye, ngo twagiye dushyiramo za beto zikomeye, ngo n'amasima yakomanzwe yakorewe mu nganda zikomeye? Reka da, ifiyeri ryabyo byose ni ukubera Imana. Nta kintu gikomeye abana b'abantu bakoze kizahagarara imbere y'irangira ry'isi. Yego tubikomeze kugira ngo dutambuka tw'ubusabusa, navuga ngo tidukomeye, nanone bijye bisanga hari ubwirinzi natwe twakoze, ariko nta kizashobora guhagarara imbere y'irangira ry'isi. Imana idufashe kubyumva no kubyakira, kuko nta muhanga, nta munyabwenge, nta urabasha kuvumbura ikintu cyatuma iyi si yacu ishobora guhagarara ituje mu gihe cy'umutingito, ngo babe bavuga bati waruje ariko Amerika irahagobotse, waruje Abarusiya barabyitambitse, waruje ariko Abongereza baradutabaye, waruje kigo cyanaza kibitugiriyemo. Reka da, iyo uje twese turumirwa tugasigara dutegereje ikiza kubihagarika. Iyo bihagaze niho ubutabazi bujya bwajya gutabara abasigaye, ariko isi ntidushuke, izashira. Imana itugirire neza. Ibi bimenyetso bibiri twize none, ejo tuzakomeza twiga n'ibindi, tuziga ibyerekeranye n'umuriro w'ibirunga n'amoko y'ibirunga, bimaze kwerekana yuko ya magambo Petero yavuze ko isi izamera nk'isashe iguye mu ziko, ko burya bifite ishingiro. Tuziga n'ibindi byinshi, tuziga ibyerekeranye n'ibyihebe ku isi, tuziga ukwangirika kw'akayungiro k'imirasire y'izuba,
tuziga ihanuka ry'imibumbe mu isanzure n'ibindi. Iri somo ni rirerire kandi icyo nshaka si ibintu by'ubuhanga by'ubwenge gusa, ahubwo ndagira ngo abera b'Imana isumba byose, abacungujwe amaraso ya Yesu, dushobore gutegura neza ahazaza hacu. Muhumure kandi ntimutinye, dushonje duhishiwe. Ejo nababwiraga yuko hari undi mubumbe utagerwamo n'ibi byose biri kugenda biba kuri uyu nguyu dutuyeho. Hari undi mubumbe utarimo inganda zicura za arme nucléaire, intwaro za kirimbuzi. Hari undi mubumbe utazageramo umwiryane. Ibyo tuzagenda tubireba mu isoza ry'isomo, tureba neza amaherezo y'abarokore, amaherezo y'abakirisitu, abazaba baracunze ubukristo bwabo neza. Umwami Yesu Kristo waduhaye kumenya aya mabanga akomeye gutya, turamushima. Icyubahiro kibi cy'Imana none n'iteka ryose. Isomo riracyakomeje n'umunsi ukurikiraho, ariko iby'Imana yateguye ko tuganira n'ibi ngibi. Umwami Yesu aduhe kubyumva. Amen. Dusenge. Uwera kandi w'ukuri, wari warapfuye none ukaba uri muzima, umwami w'amahoro watugiriye ku rugamba ukarurwana ukarutsinda, turagushimira ibyiza byose wakoze ku bwacu. Turagushimira amabanga akomeye kandi ko tekinoloji tutayipfusha ubusa, iby'igenda ikwegereza ituzanira, iby'abanyamakuru batwegereza. Mwami, twebwe ntitubireba nk'abandi baturage b'isi, duhita tubibyaza umusaruro wo kumenya neza kurya turi menge, kubera yuko ntacyo iyi si yadushukisha ngo twishyire mu munezero wayo w'ibyaha, kuko tumaze kumenya yuko itazaturengera ku munsi w'irangira ryayo. Mwami, ndagusabye ngo bene data, abashiki bacu bateze amatwi bakiranye amabanga akomeye gutya, Mwami, babashe kubibyaza umusaruro wo kurushaho kuba maso no kwirinda, kugira ngo tuzakize amagara yacu. Urakoze Mwami ko witeguye komeza kudufasha no kurengera ubugingo bwacu mw'iyi gahunda yo kuguma mu ngo abantu barimo. Reka ijambo ryawe rikomeze ricengere, kuko ritajya ribohwa. Ntabwo coronavirus yarishobora ngo irifatire imyanzuro. Yego yashoboye gukinga insengero biremera, ariko imitima yacu irakinguriwe kugira ngo dukomeze kumva icyo umwuka abwira amatorero, mu izina ryiza rya Yesu umucunguzi wacu. Amen.